abase nabo niki cyandi bashaka niki banshakaho none ngo gitegereje muri kakanya ngo arangiza Yesu ngo yegamiye igiti ngo hafi yaho nga kandi cyo giti naratangaye cyane abahanga ba Bibiliya basabavuga ngo cyo giti nico bageze bajanamo abantu bakoze amakosa bose barangiza bakakibashiramo bakacegamira bagahagarara nkahariya bagatangira kubatera amabuye none ngo yitegereze abona Yesu yaserutse ku ruhande Yesu yari yamaze kubyerekwa ko yagize alert imbere yagize ikibazo arihuta cyane ngo arangize kiya namusanga ngo amwege yegera cha giti bari bateganije kumwishira niki bisobanura kiriya giti kirasobanurwa ngo ni giti twacunguriweho twahereweho ubugingo igori gota kum ugende zuka wikorere uburiri bwawe ugende 9 muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda amen wahasoje reka dusubiremo umurongo wa 9 muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda ubwo hari ku munsi w'isabato 10 rekeraho yego mana igweze umugisha amen mana duciye bugufi urahamagara imbaraga zawe mukaba wera yurukire dusiga mavuta kugira ngo tuvuge ijambo ryawe turi hano muri uyu mugoroba kugira ngo twumve impumeko yawe abicaye wahe kumva natwe bagiye kuvuga kugira imbaraga tubashishe mana yakora ubwenge bwacu yakora imbaraga zacu ubwo akora imbaraga zawe kumvikane wewe kumvikane impumeko yawe mana muco w'ijambo ryawe umurikire aba bose bari muri iteraniro mwizina rya Yesu baraga zose z'abazimu baraga z'abadayimoni gukora kose kwa satani cogore mwizina rya Yesu agaragare gukora kw'Imana sandi data kubana natwe kandi kwadufasha amen Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Mazina nitwa Bisetsa Karani tuye Buganda. Sengera mu itorero bita Herumuni muri iryo torero shinzwe departement yivuga butumwa niyo mpagarariye tuzindukiye ino kuba impamvu zivuga butumwa ndubatse mfite umudamu umwe n'abana batatu mani habwe icubahiro amen ndango nuko bazabivuga turagira imitsi mu kizungu cyonzi twabigiraga iwacu rero umugisha amen ndashima kubana namwe ne data rwiyereka imana iguha umugisha ntabwo twari duherukana ariko kongera kukubona ndabinezererewe cyane karusho tukaba duhuriye hano mu gitaramo mani habwe icubahiro hanyuma umwanya baduhaye reka tukoreshe uko baduhaye tugiye kuganira ijambo ry'Imana natekereje ko tuganira ibintu nka bitatu cyangwa bine bitangaza nka birindwi cyangwa senze kuvugamo bine bigaragaza ko Yesu yari Imana yuzuye biri muri iki gitabo dusanga hano muri Yohana ibyo ngira ngo nze kuvugaho umwanya wenda nukomeza kutwemerera turabivuga byose nuba mugufi turavuga nka bitatu biraba bihagije kandi nitubona kanya karambuye turabivuga byose iki gitabo murabizi ko umwanditsi wacu ni Yohana Yohana numwe mu ntumwa za Yesu Kristo ari muri za ntumwa 12 nawe yari yarahamagawe na Yesu Kristo kandi Yohana yahamagawe ari umwana muto mu bandi bigishwa niwe wari muto hanyuma Yohana amaze guhamagarwa ari mu ntumwa Yesu yakundaga cyane kurenza abandi bose babanye nawe niki cyageza gituma Yesu agaragaza urukundo akunze Yohana kurenza abandi bigishwa Bwana sifiwe sana amen banze mvuge nk'ibintu nkabingahe hanyuma tubone kwinjira mu ijambo nashatse ko tuganira Yohana
impamvu zatumaga Yesu amukunda kurenza abandi hari impamvu nka zitanu. Impamvu ya mbere, Yohana yari yarahamagawe ari umwana muto cyane. Murabizi ko mu buzima busanzwe umwana muto mu bandi abakunzwe cyane. Habe niyo mu ngo zacu tubyaye utubebe, hano hari ababyeyi, hari abantu bubatse babyaye, iyo akana kavutse kaza kishimirwa kagakundwa kurenza abandi basanzwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Iyo ni impamvu ya mbere yatumaga Yesu yakundaga Yohana kurenza abandi bigishwa, nuko yari yarahamagawe ari umwana muto, hanyuma yemera gukurikira Yesu Kristo. Impamvu ya kabiri, Yohana igihe cye cyose yabanaga na Yesu ngo ntiyageza akunda kuva iruhande rwa Yesu. Yakundaga ngo yicare iruhande rwe, ndetse ngo agakunda ko amwegera kurenza abandi. Niyo yasangaga abandi bamuzengurutse bamwicaye iruhande, yageza akunda ngo aje hagati yabo ari we wegera Yesu ari we umukora. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Icya gatatu cyatumaga Yohana yakundwaga cyane, Yesu akamukunda birenze iby'abandi, Yohana ngo ibyiringiro bye byose n'umutima we n'ubwenge bwe ngo yari yarabishoreye muri Yesu Kristo. Urukundo rwe rwose, imbaraga se n'ibyiringiro bye n'ubwenge bwe byabaga kuri Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tuzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Hey, haleluya. Yohana ubwenge bwe bwose n'ibyiringiro bye byabaga kuri Yesu. Icyakane ngo yegeze akundagwa gumerebe Yesu mu maso, ngo aguma mwitegereze niyerekera hamurebe, nareba hamurebe, agakunda ngo bagume barebane. Hari abantu badakunda kureba Yesu. Hari abantu badakunda guhanga Yesu amaso. Hari abantu bateye Yesu umugongo. Ariko Yohana yageze akunda ngo aguma murebe, akomeza mwitegereze. Yageze akunda ngo amuve iruhande aje kureye. Yageze akunda ngo igihe cyose bicaranye aguma yitegereze Yesu. Kureba Yesu biza biryoha n'iby'agaciro. Hey, haleluya. Biraruta kwitegereza abakomeye batuye inosi, biraruta kwitegereza abafite amafaranga, bafite inzu z'amagorofa, bafite amamodoka, abatwaye isi, abatware b'isi bakomeye, kubareba nta gaciro bigira. Ariko kwitegereza Yesu n'iby'agaciro, bigira umusaruro, bigira umumaro. Ninde urimo kwitegereza muri iki gihe? Uzamure ibiganza duhe Imana icyo. Haleluya, haleluya. Ndabifuriza kwitegereza Yesu, muhindukize amaso, mureke kureba iyo muhaye mureba, mwitegereze Yesu mwana w'Imana. Hanyuma mu bitangaza bigaragaza ko Yesu yari umwana w'Imana, harimo ibitangaza nka birindwi, ariko nari mvuze ko tugiye kuganira ibintu nka bitatu. Icyambere kigaragaza ko Yesu yari umwana w'Imana wusuye ni igitangaza yakoze mu bukwe bw'Ikana, umunsi bamurarika utaha ubukwe, amaze kubugeramo ibintu birashira. Ibyo kurya ifunguro rirashira, abantu batangiye kurya, abashitsi ariho bagishika, abandi bakiri mu mayira bahaye bagana ibirori, abatumirwa bamwe bari batarashika mu birori. Ariko ngo ibyo n'ibyo kunywa biba birashize. Ngo birangize gushira, hari ikintu kiza kintangaza cyane. Yesu ubundi gutaha ubukwe, barasa n'abari banze nko kumutumira ku mpamvu nka zibiri. Yesu ngo yageze ashana koruteje y'abantu benshi. Bakavuga ngo se yibije ko ari nke, ko muravuga ngo tugume twemvita abantu, tubarika abantu. Yesu ni mumureka gumiye. Abandi toya ni murekaze nta kibazo. Murekaze ataha ibirori. Yesu ngo ataha ibirori n'ababigishwa na yakoruteje yose arayiserukana mu bukwe. Ntaho yageze abasiga. Yageze abitwaza bari nka kurya kwishakoshi ngo bagire gucya babona arasesekaye mu birori. Tuzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ngo amare kwinjira mu birori, ibintu bishize bicikanwe, ngo baramwegera baramubwira ngo ibintu birashize, vino irashize. Hanyuma Yesu akora igitangaza, arayitubura, ahindura amazi kuba divayi. Yesu ahindura amazi kuba divayi. Amen. Cyo ni igitangaza cya mbere. Amen. Hari abantu batakicita ku bitangaza bya Yesu, ariko ni umurimo wa mbere yakoze ageze aho hantu. Amazi arayahindura, ahinduka vino, abantu baranywa, ikirori kigenda neza. Bwana asifiwe sana. Yesu ni uzuhindura ibintu, ni ugira imbaraga zo guhindura. Ibintu bihe bikomeye bishaririye azabihindura. Bihe by'amarira azabivuruga akabihindura, bigahinduka ibihe byo guseka, bigahinduka ibihe byo gutwenga, abantu bariko barira, abantu bari babuze ibyishimo n'umunezero, Yesu azabivuruga akabihindura, bigahinduka byiza. Hari ibyo ufite bigukomereye, wiyambaze Yesu, uhamagare Yesu,
arashoboye n'umwami afite imbaraga azi guhindura ibintu haleluya hari byanze guhinduka ari byo ugize igihusengera ari byo ugize igihusabira ariko byanze guhinduka wo buzimpinduka komeza uhamagare Yesu komeza winginge Yesu aracyafite imbaraga zo guhindura tuzamura ibiganza tubahe haleluya haleluya igitangaza cya kabiri ni umunsi ngo akisa umuntu wari umaze imyaka 38 arwaye ari muri ya mabaraza atanu usomye kiriya gice cya gatanu ngo habaga abarwaye uburyo butandukanye ngo bamwe bari impumyi abandi ari bimuga biraho birambitse ngo babaga bategereje ko amazi yihinduriza ngo bakitumbukiza ngo bagakira kuko ngo rimwe na rimwe marayika ngo yajya asamanuka akaza kuri icyo kidendezi ngo yamara kukigeramo ngo amazi akihinduriza ngo uwabanzaga muri ya mazi ngo niyo wakiraga banasisiwa sana haleluya Yesu ngo hanyuze umunsi umwe asanga umuntu wari umaze imyaka 38 aryamye abaho ngaho bari baramuzanye ari umurwayi bategereje ko azapfa baramurambika bamushiraho n'uburiri bwe bamuterekaho iwe ngo amazi yihinduriza akabura ngo umuntu umusunika ngo amutemo noneho rero ngo yatangira gutera intambwe yatangira kwikurura ngo agasanga uwundi yamutanze Yesu ngo ahageze aramubwira ngo se urashaka iki wa muntu aramubwira ngo databuja jewe singira unda mu kidendezi iyo amazi yihindurije ntawe ngira iyo ngeze ngo nikurure ngendeyo zasanga abandi bantanzemo Yesu aramubwira ngo mbwira icyo ushaka mbwira icyo ukeneye mbwira icyifuzo cyawe urashaka gukira databuja ngize igihe hano singira umuntu nitaho ngo nte mu kidendezi Yesu aramubwira ngo se urashaka gukira avuga ijambo ryiza aramubwira ngo haguruka wikorera uburiri bwawe ugende haguruka wikorera uburiri bwawe wigendere ako kanya arahaguruka aragenda hari ijambo rizari ntangaza cyane usomye habasomye uwo muntu ngo amaze gukira ngo yikorera uburiri bwe aragenda ariko ngo hari ku munsi w'isabato ngo ntibyari byemewe ko umuntu akora igitangaza icyo aricyo cyose ntibyari byemewe ko umuntu agira umurimo yakora ntibyari byemewe ko n'umuntu yakira indwara ye noneho rero ngo atangije kugenda amaze kuba muzima amaze gukira ngo hayagendagenda ngo aseruka ku itorero ririmo abantu bateranye kuko ngo hari ku isabato ngo bamwitegereje baramumenya baravuga ngo si uyu si wa wundi wabaga hariya ku kidendezi batangira kumuhata ibibazo baramubwira ngo se ninde wagukijije arababwira ngo hariya hari umugabo unkijije asanze hariya ndyamye arambwira ngo nimpaguruke nikorora uburiri bwanje ngende ni ukoze kino gitangaza hanyuma baramubwira ngo icyo yakoze ni gute yagikoze ese ntazi ko uyu munsi ari ku isabato uwo muntu arababwira ngo ibyo muhaye mumbaza nta gisubizo mfite je yambwiye gusa ngo nikorere uburiri ngende hanyuma baramubwira ngo se wowe kwikorera uburiri uwo gukiza we gituma utasize uburiri gituma utasize kino gipoyo cyawe gusuga igitayi yo ngiye kurikorera gute ku isabato abandi bari mu materani mu mategeko ntibyari byemewe cyari kizira ryari ikosa cyane baramubwira ngo noneho turacyari mu materaniro hanyuma wowe icara hariya udutegereze dusohoke hanyuma tuze turangize iyo dosiye yawe bityo bari bamusigarije bamubwiye ngo niyicara ategereze bari bamubwiye ngo reka tuze hanyuma tukwishe amategeko yaravugaga ngo dukore umurimo ku munsi w'isaba agomba guterwa amabuye akishwa hanyuma baramubwira ngo nahagarare hariya ategereze ngo arangije arategereza cyane akomeza kwiyumvira atekereza ariko njugize amahirwe kabona untabara unkiza ngahaguruka nkabambaye muzima abase nabo niki kandi bashaka niki banshaka none ngo gitegereje muri kakanya ngo arangiza Yesu ngo yegamiye igiti ngo hafi yaho nga kandi icyo giti naratangaye cyane abahanga ba Bibiliya basabavuga ngo icyo giti nicyo bageze bajanamo abantu bakoze amakosa bose barangiza bakakibashiramo bakacegamira bagahagarara nkahariya bagatangira kubatera amabuye none ngo yitegereze abona Yesu yaserutse ku ruhande Yesu yari yamaze kubyerekwa ko yagize alert imbere yagize ikibazo arihuta cyane ngo arangize kiya namusanga ngo amweke yegera cha giti bari bateganije kumwishyiraho niki bisobanura kiriya giti kirasobanurwa ngo ni giti twacunguriweho twahereweho ubugingo igori gota ku musaraba amen tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro haleluya haleluya hanyuma iki giti nicyo cyasobanura niyo mpamvu yatumye akira ariko ngo basohotse arabwira ngo nguriye umugabo wankijije nguriye ahari nguriye ngo batangire kumwitegereza bamenya ko ari Yesu umwana w'Imana bamenya ko ari Yesu ukora ibitangaza wabashije kumukiza aramubwira ngo igendere tuzongere gukora icyaha kugira ngo utasohura n'ibindi byago
biruta ibingibi wari ugizemo igihe kinini cyane. Hanyuma iki giti bavandimwe, reka mvuge amagambo nkangahe. Yesu ku musaraba, ageze ku musaraba i Goligota yavugiye amagambo arindwi, hanyuma aza kuva amaraso y'uburyo burindwi. Ndavuga ijambo rimwe rizarinezeza muri aya magambo yavuze ari ku musaraba, ni ijambo yabwiye cya gisambo babambanwe, murabizi ko yari kumwe n'ibisambo bibiri. Noneho ngo arangize igisambo kimwe kiramubwira ngo se kuri umwana w'Imana wakwikijije, mugenzi we aramubwira ngo icuvuze ni igiki, ayo makuru hayivuga naya, uyu nguyu tuzi ko ari umwana w'Imana, tuzi ko hayazira akarengane, twebwe ko turazira ibyo twakoze, ko turazira ibyaha byacu, ariko uyu nguyu ararengana. Ako kanya ngo avuze iryo jambo, asubiza ijambo rya kabiri aravuga ngo mwana ngubwo usogera mu bwami bwawe naje ngo uzanibuke, uzanibuke nugera mu bwami. Yesu aramubwira ngo ntabwo bigitinze, nimbone turi bubane nawe muri paradiso. Yesu ngo amaze gupfa yije igikuzimu, yagiyeyo gukora imirimo itangaje cyane, yasanze abera bari bariyo barimo ba Iburahimu. Iburahimu ngo niwe wari warashiriweho kubika abantu bose, abizera bapfaga icyo gihe ngo bageze bahitira mu gituza cya Iburahimu. Mwibuke ko na Lazaro niho yari abitse, umunsi nyamutunzi yari kamuhamagara ayamutakira amubwira ngo sokuru sokuru Iburahimu, wanemerera Lazaro agakora mu mazi akantonyangirizaho, ko mbabaye cyane, ko ntesetse cyane hano hantu. Iburahimu aramubwira ngo ahuri naho turi hari umworera muremure Imana yashizeho kugira ngo abariyo batagera ino natwe abari ino tibikunda ko tugera iyo. Komeza wihanganire amateso n'umubabaro, komeza wihanganire gusha. Mu byo nyamutunzi yazize harimo icyaha cy'indambiko,